akantu k'ubwenge utari uzi kuri WhatsApp. Ese wari uzi ko kuri WhatsApp ushobora kuganira n'umuntu mudahuje ururimi, yaba ari Umushinwa cyangwa Umwongera cyangwa Umunyamerika kandi utazi ururimi rw'Icyongereza? Muhaye ikaze. Niba uri mushya kanda subscribe ubundi tujye tubana mu biganiro nk'ibi bijyanye n'ikoranabuhanga. Kano kanya tuvugana ngiye kwandikira umuntu mu Cyongereza kandi nkoresha Ikinyarwanda. Najya guseba video yose intambwe ku yindi kugira ngo ubashe gusobanukirwa ukuntu wajya ugana n'umuntu mudahuje ururimi ndetse n'ibintu nawe yakwandikiye ukabasha kumenya icyo bisobanuye mu Kinyarwanda. Niba uri mushya kanda subscribe. Jye mwibutse ko ugiye kugeza ikiganiro ari Eddie Creators. Muhaye ikaze. Nta kindi uzajya kuri WhatsApp yawe usanzwe ukoresha uhitemo umuntu ushaka kwandikira. Numara kumuhitamo guys, musakore na video niba wifuza noneho kujya umenye ko noneho wafata ibintu yakwandikiye nawe ukabasha kumenya mu Kinyarwanda, uze kunyandikira muri comment. Numara rero kumufungura uzaza hano usanzwe wandikira message, ndakeka urahabona. Nurangiza uzaza ukande kuri tuno turongo ngiye kwereka. Okay, sorry gato. Gutya uzaza ukande hano ku turongo tumeze gutya. Numara kudukandaho uzaza ukande ahangaha handitse translate. Ndizera ko uhabona. Hazahita hafunguka ahantu hameze gutya. Tuvuga wenda umuntu ushaka kwandikira, ushaka kumwandikira mu Cyongereza cyangwa Ikinyarwanda, wenda ushaka kumwandikira mu Gifaransa, uzukande hano ha kabiri uzite mu rurimi rw'Igifaransa ushaka kumwandikiramo. Dushake Igifaransa. Musaba kureba video yose kugira ngo ubashe gusobanukirwa intambwe ku yindi, uze uruhitemo. Urangiza wenda tumwandikira ati se ati muraho, wenda ni urugero gutya, izere kuri kubibona. Okay, katwandike wenda amakuru yanyu. Ndizera ko ubibona. Rero urabona ko hano hahise handikaho Ikinyarwanda ndetse n'Igifaransa. Ibyo turi kwandika biri mu Kinyarwanda, bazahita babikwereka mu cyo bazahita bagushyira noneho mu Gifaransa nk'uko ubishaka. Nizere ko uri kubibona hano hejuru ukuntu biri kugenda byihinduranya uko babihinduye mu Gifaransa ibyo twashakaga. Wenda tuvuga noneho mu Cyongereza, uzaza undi ukande kuri ka kantu kano uzana kuri translate, undi ushaka kumwandikira mu Cyongereza, ushaka ururimi rw'Icyongereza. Urangiza wenda wandike ati katubanze sibi ngibi ati turabakumbuye. Okay, sorry. Wenda turabakunda. Uzahita ko babikwereka hano se we love you them. Rero numara kumwandikira uzahita uzanditse uyohereze rya jambo. Nizere ko uri kubibona. Ururimi rwose wifuza wamwandikira mu Kinyarwanda bakagushyira mu Cyongereza. Ariko twe twishimiye kubamenya. We are glad to know you. Then urabona ko bahise baduhindurira mu rurimi twifuza umwohereza. Nizera ko ubonye akantu ku kandi. Buri muntu rwose uzashaka kumwandikiramo na kabiri uza ugahitamo ururimi wifuza kumwandikiramo, then maze ukabyandika mu Kinyarwanda bagahita bihindurira mu rurimi rwose wifuza. Niba nawe utazi Ikinyarwanda wenda uzi ururimi rw'Icyongereza, uzananditse Ikinyarwanda ushyire mu rurimi ushaka kumwandikiramo maze baze kutranslatinga urushyire mu rurimi ushaka kumwoherezamo. Ndagushimiye twabanye muri ino video. Mwuterakanda subscribe, banza kandi subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Ubona ko asoma message yacu ndetse agiye no kudusubiza. Rero niba utarakanda subscribe guys, mbibutse ko ubutaha tuzareba hamwe ese ni gute wasoma message basibye. Mbibutse ko yari Eddie Tech Studio igenda kugezaho ibintu byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga. Ikaba ari Eddie Creators. Bye bye.